Chuti za Renzo Mfondi zirakomeze neza cyane turagarutse kuri chene yacu chene yanyu banyarwanda banyarwanda kazi inshuti zacu uyu munsi ntabwo nza kuririmba kubera ko nkoze ikiganiro nkishimye mbabaye mu byukuri uyu mupira w'amagani twishoyemo uzadusaza kubera ko ibintu biri mu nyungu rusange hari igihe ureba uburyo bigenda byangirika kabyegereza umutima niko bigenda kubera ku mupira turawukunda ndetse twawuhaye umwanya wacu wose nje kwabwira iki ndabaganiriza kuri ekipe ya Rayon Sports itegura umukino n'abagaju ku munsi w'ejo Rayon Sports umukino wa mbere wa saison ntabwo yabashije kutsinda kubera ko yanganyije n'ikipe ya Marine Football Club kuri Stade Kigali Pele i Kigali ntabwo ari bibi cyane kubera ko Marine n'ikipe imeze neza nayo ikomeye habwo ubumundo expect ya gutsinda matches zose muri champion n'ikiza nuko kuba reyo nuko batatsinzwe no kwafana ba Marine FC nabo ntabwo batsinzwe so Rayon Sports murabizi cyane ko igomba kwakira imikino ine ya mbere ya saison ikurikirana harimo n'umukino bagomba kwakira mu equipe ya APR Football Club bagomba kuyakira nyine mu kwezi gutaha ukwezi kwa 9 yego Ekipe ya Rayon Sports yatunguwe isani kubiswe n'inkuba uyu munsi mu gitondo masaha saa 4 saa 5 ubwo yamenyeshwaga ko umukino bafite kwa gatanu ku munsi w'ejo bafitanye n'ikipe y'Amagaju kino wa kabiri muri saison kino uri mu mibyizi batazawukina ku isaha saa 12 nuko byari biteganyijwe ahubwo bazawukina ku isaha yindi yashoboka bisoni saisa cyenda hari umukino wagomba kubanza muri stade Kigali Pele umukino wagomba guhuza ekipe uzahuza ekipe ya Marine n'ikipe ya Gasogi Gasogi ya Kire Marine Rayon Sports agomba gukina nyuma yaho nyine ubwo umukino wa mbere agomba kwa saa 9 Rayon Sports igakina ku isaha y'isaha 12 z'umugoroba binarasanzwe cyane ko akenshi imikino y'amakipe manini ya Pele Rayon Sports iyo bahisemo kubapanga mu mibyizi mu minsi y'akazi aba prefera gukina masaha y'umugoroba abantu nyine bakutsa akazi bavuye mu kazi bakabona ubwisanzure bwo kuza kureba umupira kuri stade so iyo logique ni ituma burya mu mibyizi mikino ikomeye iba saa 12 niko bigenda so shaka kumbaza impamvu ASK yari na Kiyovu atakinnye ejo ku isaha saa 12 bagakina saa 9 nuko atari umukino w'abafana benshi bo bashobora gukina bashobora kubapanga saa 9 nta kibazo kuko n'amakipe adakunzwe cyane muri iki gihe abayakunda barayakunda ariko ntabwo akundwa n'abantu benshi cyane so izingiro rero ry'ikibazo cyatumye abareyo bifata nk'aho barenganye kandi koko nibyo barenganye entre guillemets abareyo bafite uburenganzira bwo kubabara kubera impamvu ebyiri impamvu ya mbere kubatunguriraho guhindura gahunda y'umukino buryo bw'imari birabafeta kubera ko ni ikipe y'abafana ntabwo ari ikipe igihugu giha amafaranga mu buryo umwe cyangwa ubundi ni ikipe ikura amafaranga mu bafana bishyuza ku kibuga n'abafite ibikorwa bayo bakeya so Rayon Sports imikino bagomba kwakira mu rugo ni imikino bari barapanze mu buryo bw'ubukungu no kuramforsa squad yari imikino y'ingenzi cyane notama mukino bakinnye wa mbere na Marine n'uyu mukino w'Amagaju n'umukino wa Pele. So Rayon Sports yaguye mu matsa. Yaguye mu matsa birababaje kubera ko bamenye batinze yumva umukino nibura ejo kwa gatanu bakayimenya uyu munsi saa 4. Inyamara Ferwafa na n'umujyi wa Kigali baraye bakoze inama ejo hashize. Ikindi kandi bajya no gupanga ndashaka kwisobanura mu buryo mbihera mu muzi kugira ngo menye umuzi n'izingiro ry'ikibazo. Mu kwezi kwa gatatu nimwe ikibazo cya stade n'amatara cyatangiye kuvugwaho rimwe na rimwe aho amatara yaka ariko ntiyake yose mu mukino y'umugoroba ugasanga rimwe na rimwe amatara aratimbaguza muri rusa nk'aho ari mukerekagorana abasifuzi bo barayibona bari mu kibuga barayibona ko bitameze neza so mu kwezi kwa gatatu nibwo umujyi wa Kigali wasabye federation ko bareka gukomeza gupanga imikino y'umugoroba donc imikino ya saa 12 nimwe igiba saa 2 rimwe na rimwe sometimes mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka donc ni saison ishize ntabwo ari yakageze n'igihe cyo kurangira
Ferwafa irabyumva ibintu bigenda neza. Ferwafa yari bizi neza ko itazongera gupanga imikino saa 12 muri stade Kigali Pele. Muranabizi ko guhera sezo ishize mu mpera za sezo iyo gahunda yo gupanga imikino y'umugoroba yavuyeho. Ikosa rikomeye cyane Ferwafa yakoze, ikosa rya cyana ry'ubwana, nimwe njye nita mediocrite, bikabaza abantu ariko nta kundi byagenda bangomba kwivuga uko biri. Ubabara azabazwe n'amakosa ntazabazwe n'uko yavuze. Bajya gutangira iyi sezo, bajya gutegura iyi sezo, Ferwafa na Rwanda Premier League bari babizi ko stade y'umujyi wa Kigali, stade Kigali Pele, itazajya yakira imikino ya saa 12. Murabyumva? Ahubwo basaba Rayon Sports gushaka ikibuga izakiraho, nk'uko amakipe yose muri club licensing asabwa gushaka ibibuga byo kwakiriraho. Rayon Sports ipanga itanga stade Kigali Pele nk'ibisanzwe, ariko attention, gahunda y'imikino fixtures n'amasaha bipangwa na Federation na Rwanda Premier League, bakorana hafi bya hafi. Ntabwo ndakunda kuvuga Rwanda Premier League gusa, kubera ko urwego rwa Rwanda Premier League n'urwego ruri powerless, rudafite imbaraga, rudafite ububasha na bukeya, kuko nta cyemezo na kimwe barafata ku bwabo mu bubasha bwabo bahabwa n'amategeko cyangwa se na status yabo. Ntibarafata icyemezo na kimwe cya affect umupira positively ku bwabo. So inshingano zabo n'ububasha bafite biracyari unclear, kubera ko ntibabukoresha iteka ryose bisaba ko Ferwafa igira the final say, cyangwa se ariyo itanga umwanzuro wa nyuma. Ferwafa nayo bigasaba ko ijya gusaba kubaza muri Ministeri ya Siporo, nayo ntigitanga umwanzuro wa nyuma. So nuko umupira wacu uyobowe nta kundi byagenda, akaje karemerwa nta kundi byagenda. So ikosa rikomeye ryabaye rero muri iyi mpeshyi, donc muri off season ubwo shampiyona itakinwaga, ekipe ya Rayon Sports imaze kwimwa stade Amahoro irategura Rayon Day, yasabye stade Kigali Pele mu mujyi wa Kigali kibisanzwe. Basaba kwakira kuri Kigali Pele, bakira zamu kuri Rayon Day, bakayakira ku isaha saa 12 mu kintu utari officiel of course. Umujyi wa Kigali urabyemera. Rayon Day umukino wabaye mu mugoroba saa 12. Ibyo njye namwe turabizi uko byagenze. Ferwafa na Rwanda Premier League muri ya incompetence absolue yabo, nimutabyishimira, nibyo ndaba nshaka, nta kundi byagenda, ndashaka ko mutabyishimira, ndashaka ko bibarye bababaze. Muri ya incompetence absolue ngo batekereza ko ngo kuba umujyi wa Kigali wemereye Rayon Sports gukina umukino uri unofficial utari officiel, ukina pre-season Rayon Day isaa 12, ngo bimajinye mu mutwe ko ikibazo cy'amatara cyakemutse nabo bashobora gufixa fixtures ku isaa 12 batabanje no kubaza umujyi wa Kigali waha stade, bavuga tubwo Rayon Sports bayemereye nta kibazo, natwe twapanga imikino nta kibazo. Bapanga imikino, umujyi wa Kigali urinumira, federasiyo irinumira, kugeza ubwo barebye bakabona ejo hari umukino umujyi wa Kigali, bati ntabwo waba saa 12 umukino uri officiel, kubera ko generator irekura umuriro kuri stade Kigali Pele ntabwo ifite imbaraga zihagije zo gucana amatara yose. So ku ruhande rw'umujyi wa Kigali urabyumva, umujyi wa Kigali icyo mbanenga ni kimwe, nuko nk'abantu bakira amafaranga ava muri revenues za stade, ikibazo kitagikwiye kumara amezi atandatu bakizi bataragikemura ikibazo cya generator, nicyo mbanenga. Ariko icyo ntabanenga ni communication itinze. Iyo communication ndayinenga Ferwafa na Rwanda Premier League. Kubera iki? Umujyi wa Kigali wamenyesheje Ferwafa ko stade itazakoreshwa mugoroba, bayimenyesha mu kwa gatatu k'uyu mwaka, turi mu kwezi kwa munane,
kugiye kurangira na mezi atanu cyangwa se presque amezi atandatu Ferwafa yagiye kwimagina ngo kuko Rayon Sports bemere kwakorera Rayon Day ubwo byarakemutse niye mpamvu Ferwafa na Rwanda Premier League abapanze fixtures za Rwanda Premier League kiba konsulta umujyi wa Kigali kubahereza stade ikoreshwa mu mikino mirongo hafi 50% kwijana yose kigirwa muri kimwe muri championnat. Why? Kweriki? Why? Umujyi wa Kigali umaze kwabwira ko stade tazakoreshwa saa 12 Ferwafa igi na Rwanda Premier League bagira power agatuza iyo nyine byayoberanye Batireyo Sport niyo victime match turayivana ku isaha yisa 12 mu kine ku isaha y'isaha 9 match ya Marine na Gasogi bagomba gukina saa 9 barakina saa 6 n'igice. Oh God. Rayon Sport oya ntabwo ari byo. Kwa gatandatu nta mukino uri kuri stade Kigali Pele. Muduhe match kwa gatandatu. Nibyo ra nibyo. Muduhe match kwa gatandatu nyirabarame aruta nyiranezi. Kwa gatandatu uko ari muri weekend atari mu mibyizi twakina saa 9 abantu baruhutse nta kibazo. Ari kudushira saa 9 mu mibyizi ni kutwica ni kutwangiza no kuduhombya Rwanda Premier League bati byo ntibishoboka ntibishoboka kubera iki kubera ko APR izafite match muri Stade Amahoro ntabwo mwakinira rimwe na APR APR yakinye match nyafrika ntategeko ribigena attention ntategeko ribigena donc ribibuza ariko Ferwafa muri ya incompetence yo gufata ibyemezo agatima gakubita kuri match APR na Azamu ati hari match kuri stade Kigali Pele hari ninde saa 12 yo muri stade Amahoro hari ubwo amasaha ahuye yewe match yo muri stade Amahoro ishobora kutarebwa cyangwa se gatwara icyo bita clout igatwara donc attention icyo bakita insecurity. So Rayon Sports isanze nta kindi igomba gukora uretse kubyemera igakina ku isaha saa 9 uwo byarabyimenyera Rayon Sports nuko bigenze icyo Rayon Sports iteze kubafana ni iki muri iyi injustice Rayon Sports ikorewe abafana icyo mamusabwa ni kimwe show up despite everything show up abafana ba Rayon Sports icyo basabwa ni kimwe ejo ni kwa gatanu ushobora kwiprograma neza ugasoza akazi kawe hakiri kare cyangwa ugasaba uruhushya rw'isaha ya nyuma ukajya kuri stade Kigali Pele ukajya gushyikira Murera ukareba ko yabona amanota 3 ya mbere muri isezo kubera ko umukino wa mbere yarahunganyije uyu ni umukino ukomeye ushobora kwafekta match bazakurikizaho ya APRFC. Yes, nibyo kubera ko Rayon Sports ikeneye ikintu gituma igira morale donc yinjirana muri derby morale. APR izakirana Rayon Sports nta yindi match n'imwe irakina niyo match z'abari ya mbere ya sezo bivuze ngo bazafite morale yose cyane baramutse batsinze kipe ya Zamu bakayisezerera morale yabari yose. Ikintu cyonyine cya motiva wariyo kuza muri stade kuri derby y'igihugu derby de Mille Collines nkuko nayise nuko Rayon Sports yaba yatsinze Amagaju amakipe buryo ari kwitwara yatangiye gukina isezo Rayon Sports itsinze Amagaju ikagira amanota 4 ishobora kuba itari ku mwanya wa mbere nubwo nabyo bishoboka ariko ishobora kuba iri mu makipe 3 ya mbere aho ngaho morale yaba ari yose kuko Rayon Sports amaze atsinza Amagaju n'Amagaju akayitsinda yazajya gukina na APR APR ikabishobora gutsinda Rayon APR igahita ifata umwanya wa mbere kandi APR gifite ibirane bibiri sezo yabitangiye nabi cyane je crains le pire donc mushobora kubyimagina nyine
abareye badashowing up kuri Stade Kigali Pele. Rayon Sports igatungurwa n'Amagaju. Amagaju ni ikipe ikomeye, ifite umutoza w'umurundi ukomeye cyane, Amaris Niyongabo. Rayon Sports iramutse itsinzwe ikagumana inota rimwe nyuma y'umunsi wa kabiri, bagahora ku munsi wa gatatu APR igiye gukina match ya mbere, APR igatsinda Rayon, APR yabigiye imbere ya Rayon kandi gifite ibirane bibiri. Unbelievable. Ni ibintu biremereye cyane. So abareye umukoro n'umwe, exercice n'imwe, abazava mu ntara buzagerageza umusoza akazi hakiri kare, abari Kigali musoza akazi hakiri kare, mugura amatike hakiri kare, muzajye kuri Kigali Pele kureba Rayon Sports. Amakuru mfite rero yuko umutoza arimo gutekereza gupanga Rayon Sports ku munsi w'ejo. Ntabwo umutoza yanyuzwe n'uko ekipe yakinnye, nta nubwo abafana banyuzwe n'abayobozi ntabwo banyuzwe n'uburyo yayipanze. Mu by'ukuri bategereza ko hari byinshi byashobokaga, arashaka guhindura byinshi muri 11 no gufata ibyemezo bikomeye. Hari umuzamu Rayon Sports yaguze muri Vision, uwo muzamu bambwiye ko yamaze kwandikishwa, azaba hari kuri match y'ejo. Umuzamu munyarwanda, nta muzamu munyarwanda Rayon Sports yagiraga ko yaba Academe yaba Patient n'abazamu b'abanyamahanga. Icyemezo cy'abanyamahanga ntikirahinduka, bavuga ko derby zajya kuba donc ku mujuru ya gatatu cyarafashwe, ariko ubu ntabwo kirafatwa. So n'abanyamahanga baracyari batandatu ku Rwanda, nabyo Rayon Sports biragoranye cyane. Ariko uko bizagenda bambwiye Rayon Sports ngo baratekereza ko ibyemezo bikomeye Rayon Sports igomba gufata no gufata Academe ndiyaye ntagiye kuri liste y'abakina match, bagafata runa Musama Jariwa ntibagiye kuri nawe ntagiye kuri liste y'abakina match, bagafata Charles Bare akabanza hanze, aba n'abanyamahanga batatu bavuye muri liste, ariko Charles Bare we akaba nibura ari kuri bench. Defense ntabwo azahinduka ibintu byinshi, umuzamu azaguma ari Patient, kuri bench ari umuzamu w'umunyarwanda baguze muri bavanye muri Vision. Hanyuma access central n'ibisanzwe ari Omar Nyeng ntasimburwa, ndetse na Nsabimana Aimable, ubugingo wa Kim na Omborenga Fitina bari inyuma ku mpande. Ariko Mediane barashaka kubakira ku muri nomero gatandatu umwe, ari we Niyonzima Olivier Safe Kamba na Roho. Hanyuma bakamukinisha ari kumwe n'ubita Muhire Kevin hagati mu kibuga. Muhire Kevin hagati mu kibuga ndetse n'ubita wa mwana w'umunyamari, baratekereza mu buryo bubiri. Baratekereza swati kuzana muri mwana w'umunyamari akaba ari hagati mu kibuga ariko asa n'ufasha bataka witwa Bagayogo, cyangwa se bakazanamo Basane nawe akaza hagati, umwe muri bo akaba ari umunyamahanga akaza hagati muri iyo Mediane ya Sefu na Kevin w'abanyarwanda, umunyamahanga umwe imbere. Hari igitekerezo numvanye abantu bari hafi muri Rayon Sports bavuga ko umutoza atekereza gukinisha Rukundo Abdulrahman Paplay kuri point hautayizamu, ariko hari ukuntu ikipe ikinisha barutayizamu batatu, abakinnyi batatu basatira, ariko rutayizamu wakiswe nimero 9 asa n'uri ku 10 none hagakora ba wingabira rero bazamuka imbere cyane. Rukunda gakina nka 4 ataka asa n'ugarukamo hagati ariko ariwe mwataka, hanyuma agakoresha uwitwa Elenga Kanga ku ruhande rumwe, urundi ruhande rukaza kuba ruriho Fisto, cyangwa se bagakinisha Mediane irimo safe n'uwitwa Basane n'uwitwa Kevin, uriya mwana bita bakamushyira ku ruhande uriya mwana wa ufite contract academy bita Bagayogo, akaba ari muri iyo trio ya batatu, Rukundo Paplay ndetse na Elenga Kanga n'uwo mwana nyine, cyangwa se bagakora izindi manevre zishobora gutuma usanga Muhire Kevin ahengetswe ku ruhande nk'ibisanzwe, Mediane kazamo safe na Haruna Niyonzima n'uwitwa Basane, cyangwa se Bagayogo Kevin akaba ari ku ruhande rumwe, urundi ruhande ruriho Elenga Kanga Paplay ari kuri attack. Ni ibintu bishoboka, hari impinduka nyinshi zizaba ku munsi wa nyuma, plutôt ku munsi w'ejo.
ariko byose bizasaba ibyemezo biremereye byo kudropinga abakinnyi baze kuri muri liste donc ya match nuko byagenze kuri match banga kuri match ya mbere banganya n'ikipe ya Marinos kubusa hari abakinnyi batagaragaye kuri match kwera ko bitashobokaga kwera ukibazo cy'abanyamahanga nyine bwo twavuga nka Rukundo Abdulrahman Papley n'uyu mwana bita na Basane ndetse na n'uyu mwana bita Bagayogo so ni imibare igoye cyane kuri Robertinho Roberto Goncalves de Carmo Oliveira Toza Rio Sport n'abamwungiriza ni imibare igoye cyane ariko niba bisohokamo kuri iyo match bagasohoka n'insinzi hari icyizere cy'uko minisitiri amaze gufatisha ofisi ameze neza hari icyizere cy'uko bazajya kugera kuri juni ya gatatu ya derby baramaze gukonfirima ikibazo cy'umubare w'abanyamahanga ibintu byarangiye byitezwe ko n'undi bazaba ari umunani bashobora kubanza mu kibuga ariko kuri liste hariho 12 so icyo kibazo kizaba gikemutse ariko Rayon Sports igomba kubanza kubona amanota atatu yo ku munsi w'ejo kuri ekipe y'Amagaju mumbwire hano hasi rero muri commentaire niba mwararebye pre-season ya Rayon Sports mutekereza ko abanyamahanga batandatu bemewe umutoza abikoresha gute kugira ngo abone insinzi kuba kinyi mwabonye muri pre-season ba Rayon Sports petete na mutabonye mutekereza ko umutoza Robertinho abakoresha gute kugira ngo abone insinzi kuri match ejo y'Amagaju munyandikira hasi muri commentaire mubwire icyo mutekereza turebe noneho uburyo icyo kibazo cyavugutirwa umuti hanyuma kandi munambwire kuri iki cyemezo cya kimujyi wa Kigali na Federation ya Rwanda Premier League cyo kwimura match ya Rayon Sports ikaba ku isaha 12 ikaza ku isaha 9 kuri impamvu nababwiye umbwire tell me what you think abakunzi ba PFC ntabwo nabibagiwe namwe ndazirikana cyane match mufite ku munsi w'ejo n'urugamba rukomeye rusaba abagabo n'ubugabo mufite ku munsi w'ejo ekipe yahabwaga amahirwe kubarusha yabatsinze igitego mu kintu ubanza birasobanura ko rero biragoye kubera ko ekipe irahabwa amahirwe bitewe na champion ikinamo irahabwa amahirwe kurusha idonc le favori noneho yagutsinze igitego kimwe ku busa mu kintu ubanza urumva ko deja bisaba gukora icyo bita miracle donc bitangaza miracle ariko iteka ryose aba hari amahirwe abakunzi ba PFC ndabifuriza gutsinda ku munsi w'ejo mugahesha igihugu ishema abakinnyi ba PFC ndabifuriza gutsinda icyo kirango cy'intare mwambaye mukagihesha ishema n'ikuzo uwo mutsindo muzabona ku munsi w'ejo uzatanga message nziza cyane kwa zaza ha PFC ndetse ibyishimo bizataha ku bayobozi bakuru ba PFC kuva ku mugaba mukuru w'ikirenganya kwa Perezida wa Repubulika mu rugwiro kugera kuri CDS mugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda ndetse kandi n'abandi bose bayoboye ingabo muri rusange na minister w'ingabo nago namwibagirwa bwana Juvenal Marizamunda so ibyo kurwanira ni byinshi there is a lot at stake birasaba esprit birasaba imbaraga birasaba umutima birasaba kwiyemeza birasaba guhangana n'ukotana ariko birasaba n'amayeri iyo mu kibuga nicyo twita tactic ushobora kubwira abakinnyi mbwirwa ruhamo ukababwira ama speeches ariko n'undi akazi gakorwa n'abakinnyi n'umutozi w'uruhande rwabo toza aramutse ahisemo abakinnyi bo gukina akabahitamo nabi ntabwo yatsinda akoze ikosa ntabwo yatsinda abakinnyi baramutse bagiye mu kibuga bakaregeza ntabwo batsinda ibintu byose twavuga iyi saha nibyo twavuze mu minsi ishize nta kamaro bifite nibizakorwa mu minota 90 ishobora no kwijana na 22 guhera ku isaha y'isaha 12 zuzuye ku munsi wo kwa gatandatu muri stade Amahoro umusifuzi namara gusifura ikizaba gikonta kwa zaza hasezwe ya ape iyi sezo turimo ni kizaba hagati muri iyo minota 90 cyangwa se 120 ibyo kuvuga ni byinshi ariko ibyo gukora ni byo byinshi so nawe game muri rwego rw'imikino mu gitondo amakuru namenye yuko umutoza ari gutekereza gupaga ekipe umunsi w'ejo plutôt kumunsi wo kwa gatandatu bambwiye ko afite igitekerezo cyo gukina 4-4 de Los Angeles kamanzi soma amazi
nubwo rugaju we amfasha gusesengura nyuma y'ikiganiro yambwiye ko ari systeme yaba 4-4-2 carré. Losange nimwe naberetse ejo bundi. Losange nibi. Losange nibi naberekaga ejo bundi ibi. Ibi ngibi. Ariko rugajuwe asesengura ambwira ku imedi donc iyi mediane y'abakinnyi bane irimo Seydou Daouda Youssef na Lamptey Ruboneka na Lamine Ba ishora kwa vulnerable cyane mujya ipanze gutya donc Ruboneka aramutse ari ku ruhande Lamptey ari ku ruhande Seydou ariwe mukase numero 6 wenyine Lamine Ba ari ku 10 iyi mediane ishora kwa ataka ariko ikaba fragile cyane hagati mu kibuga kandi mediane ya Akaminko na Faisal Salum muri ekipe ya Azam ni mediane very very dangerous nabarebye match ibanza mwabonye ko mediane ari cyo kintu aperi yiciweho pe yakoye yatsinze match bundi so Eriganiwe araproposa ko iyo 4-4 de itaba losange ahubwo yaba kare rugaje aravuga ngo mediane ikwiye kuba kugira ngo ite expose a defense cyane ikwiye kuba hano hari Seydou no ikwiye kuba hano hari Seydou kuri gatandatu ariko ari ku murongo aringaniye na Ruboneka aba miliyari kiperateri babiri kakora arisenali koresha usanga akoresheje Declan Rice na Thomas Partey cyangwa se imwe manisi tubona yakoresheje Kovacic na Rodri akavuga ngo mediani kwekwa 4 kare none hano imbere yabo noneho bakabasa no bagana ku mpande ariko nundi bari compact bari compacted muri mediani akavuga nyine witwa Lamptey Lamptey ndetse na Lamine Ba Lamine Ba naba mediateur domensier bombi noneho ekipe ya Aperiko ifite imbere batezamu babiri yaba si Mamadou si ndetse na Victor Mbaoma rugaju ni ya propose akavuga ngo hano hari Claude hano hakaba Yunusu hano hakaba Clema hano hakaba Byiringiro Gilbert imediane iramutsimeze gutya nibwo abakinnyi bakwisanzura kubera ko babazi ko inyuma hari defense y'abakinnyi batatu ariko uramutse wakoze ukabashora mu mpande gutya byatuma abakinnyi batagira icyo bagufasha abakinnyi ku mpande babiriye batagira icyo bagufasha mu gusatirizamo donc on propose ko mediane niyo yaba arimo mediateur bane itaba ari losange ubwo yaba ari carré donc 4-4-2 carré ariko nawe ntabwo yamwitekereza cyo mediateur bane n'abataka babiri kubera ko aperi mu bintu yamaze kwerekana isezo bintu mutoza yamaze kwerekana nuko ntaba winga beza ifite Imamba atakinishye barafinda kuri ku mukino ubanza nuko atamona ku rwego ruhambaye niyo mpamba adakinisha Chidebere niyo mpamba adakinisha Godwin Odibo ngo babanzemo ahubwo agahitamo gukinisha muzungu kandi muzungu tuzi urwego rwe nabwo ntabwo akinye neza umukino ubanza murabizi neza ko yaramuvanyemo atakinye neza so Aperi nabikomeye kuri wings Aperi ikomeye hagati ikagira abataka bashobora kunekeza mu bagatsinda ibitego babiri bakinnye ari bombi bivuze ko Mbaoma yaba ari box poacher ahigahiga muri box none umwana bita Madusi kwazi kwiyaminiye azi gushaka imipira akamukorera manevre nanone donc abatakabira ariko uri imbere y'undi Mbaoma akaba ari imbere gatoya ya Madusi so ni ibintu byinshi no gutekerezwa twayivuze hakiri kare ndetse aracyari kare hari ibindi bitekerezo bishya byaza ari bitekerezo nyamukuru ni kimwe Aperi igomba kumanuka on a full gas mode iyo tuvuze full gas ni kumugera mu muhanda urambuye ukeneye kwiyutuga kandagira accelerateur y'imodoka ukayikandagira pe ukayikandagira ugaheza n'icyo bita full gas Aperi kwe kumanura imbaraga zose ifite abakinnyi bose beza bafite ari intege nke bakazi ibiri cyo cyo n'icyo n'icyo n'icyatumye itsinda kipe yazamo hagomba kuzamo n'amahirwe hagomba kuzamo n'imisifurire myiza ipo kwa pa inari ku ruhande rwa Aperi ngo imisifurire yo ndeheruka
harukuntu yahengamye ku ruhande rwa zamusiri tukurira penalty buryo agomba kuzamo namahirwe n'imisifuri ya nanone kajya ku ruhande rwawe ku mupira ugenda niyo logique y'umupira ibyo byose nibyihuriza hamwe ekipe kabiri determine ishobora gusezerera zamu tukareba ko yagera kuri round ikurikira ngahura n'ikipe ya pyramide yamaze gutsinda ibitego bitandatu mu kino banza urumva ko n'urucabana byarangiye so n'umutima wanjye wose ndifuriza apera amahirwe ndifuriza polisi amahirwe polisi akina ku cyumweru kuri stade Kigali Paris Saint-Germain aba bazakina n'ikipe ya Constantine yabatsinze ibitego biri kusa mututego ntabwo tugarukaho cyane kubera ko yo niho yagiye batsinze na Constantine ibitego biri kusa kuva baza bagaruka Kigali nta kanunu nta myiteguro nta kintu na kimwe kizwi twayifuriza amahirwe ariko turabizi ko bigoye cyane kurushwa pere wenda biragoye so amahirwe basa kwa kunzi ba PFC kubera ko kuba mwagera kure bituzamurira level ya championnat bituzamura ku ikarita ku manota coefficient ya CAF so ni nacyo umuntu wese yakifuje ariko ntabwo narakuraho n'ubukeba bwa APR na Rayon aba Rayon ubumva bazashyikira APR kuri icyo kintu mvuze courage abumva badashyikira APR batayikunda murabyemerewe mwemere kutayikunda rwose ni mukeba murabyemerewe namwe namwe courage rwose abazambara zira jezi ibihumbi bitatu azamu yamanukanye nari amabendera bagiye guhabareyo abazayifata mukajya kwifana courage rwose ni uburenganzira bwanyu ndi umuntu w'umuliberaliste ndi umuntu ukunda ko umuntu yaba mwise free nta muntu ufite ubwoba bwo kuvuga ngo ko ntakunda APR ndamutse ngiye gufana azamu ko nabo bigaragaje ese bambona gute oya nye ndi umuliberaliste umukunzi wa Rayon Sport yumva mu APR wumva yafana mukeba wumva ya yafana ikintu cyose cyatuma APR itsindwa ibyo ndabyubaha ndabibubahira so ntakibazo na kimwe kirimo harababibona nyine nk'ahari kutagira solidarite ariko solidarite mu mupira ntabwo ari itegeko ntabwo ari itegeko gufana mukeba wawe ngo nuko yahuye nande izi na izi no way azamu ni ekipe yaje neza cyane kubera ko ni ikipe abibuka uburyo piramide yamanutse umwaka ushize niko azamu yamanutse squad nini cyane staff nini cyane bamaze iminsi bafite iyo bita advance party ya Kigali bafashe bis ya kasamutwe ewa na bari branding ibirango bya azamu wagira ngo ni bis bavanye mu gihugu cya Tanzania ariko bis burya banayambutsa nta birenze ariko bambwiye ko navuganaga na rugangura ambwira ko ari bis bafatiye ya Kigali bakay branding ariko ramutse bihenze bis se bis ya va Dar es Salaam kaza na birenze ko azamu igira bis amakipe yo muri Tanzania yose agira bis amakipe akomeye yose agira bis no muri Uganda amakipe nk'arindwi yose agafite bis za mu Rwanda nibwo amakipe usanga adafite bis ejo nabonye bis ya Kiyovu buryo ishaje n'umugenda akaranyije ariko nibura irayifite igenderamo kandi bigakunda kuba baoba kugera kuri Kigali perimetero ni metero ijana ntabwo isabwa akazi kanini n'umuntu akenshi bakora lokali hariya baoba kuva baoba kuva baoba uza ku Kigali pere Nungu uri muri baoba muri hotel uhagaze hejuru kuri nivo yo hejuru ureba muri stade urebamo uri baoba ushobora guhamagara muri stade ugahamagara ngo cyo abayovu bakakwikiriza so ntabwo isabwa akazi kenshi n'umuntu hari mwere muntu akwijyayo bigakunda bikagenda neza so nifuza kwasangiza ayo makuru akunzi ba PFC mu mwiri cyo mutekereza kuri 11 na ba propose 4-4 de Los Angeles harimo Seydou Daouda Youssef ari ku kirenge cya Median ku mutwa Median hari Mamadou Lamine Ba impande zo hagati zirimo ruboneka na Lamptey hanyuma imbere hari Mamadou Sina Mbaoma n'ubwo icyo gutekereza kuri yo cumi n'umwe na propose numvise abantu benshi bayikunze cyane n'umuntu wambaye amakuru warebye imyitozo ya PFC yambaye amakuru wambwira uburyo izaba ihagaze ariko hari byinshi byahinduka anyways mashibere kandi bifurizwe byiza niba utarakora subscribe igihe ni ikikwiye kumwe muri twe tukazamura iyi family tukazamura iyi community hano kuri YouTube ibintu bikagenda neza cyane nshimire Joshua wamfashe iyi video nizere ko yayifashe neza ubwo ibintu nisaba cyane izindi video nawe ubutaha umunsi w'ejo match yari izarangira saa kumi n'imwe zabatamo video ya kasamo twimeze neza cyane zabakubita ama video ewa na pri ya preview match ya APR muri iyi minsi muraza kuryoherwa muraza kuryoherwa pe ndaza kuvuga ibintu byinshi ndaza kubabwira ibintu byinshi cyane nuko Imana ibahe umugisha kandi bagire neza.